Mickey Mouse Freedom, indirimbo y'umuhanzi Lucky Philip Dube yagiye hanze mu mwaka w'1991, ikaba iri kuri alubumu ye House of Exile. Ngiye kubwira amagambo ari mu iyi ndirimbo. Iyi ndirimbo itangira itya: yashyize ikote ku bitugu bye, bityo buhoro buhoro agenda amuri inyuma. Kubera ko yari amuri inyuma, ntabwo yabashaga kumva neza ayo marira no kuboroga kw'inzirakarengane zariraga zitabaza zivuga ati: "Ntabwo ari twe twatangije iyi ntambara, ariko ubu turi kuyirwana. Ntabwo ari twe twakije uyu muriro, ariko ubu ni twe uri gutwika." Kubera ko babwiwe kera cyane mu myaka yashize ko igihugu cyabo cyigenga, ariko babwirwa ibyo ntabwo bari bazi ko bari kubeshywa. Ntibari bazi ko ayo mahoro yari ameze nko mu ikinamico rya Mickey Mouse. Yego, ni ukwishyira ukwizana kw'ikinamico. Yego, ni ukwishyira ukwizana ko mu nzu ya Mickey Mouse. Yego, ni ukwishyira ukwizana ko mu nzu ya Mickey Mouse. Ni ukwigenga ko mu nzu ya Mickey Mouse. Ukwigenga ko mu nzu ya Mickey Mouse. Kwigenga ko mu nzu ya Mickey Mouse. Kuba igihugu gishya byasobanuraga ko tugiye kwigenga. Yego, guhinduka igihugu gishya byavugaga ko tugiye kwigenga. Ariko njye ubu icyo mbona ni ruswa gusa, ni inzara yishe abaturage. Ariko mwebwe muba mugenda mwiyumva nk'abatunze amamiliyari, kubera ko muzi ko igihugu cyanyu cyigenga. Ariko icyo mutazi cyo ni uko igihugu cyanyu kimeze nk'ikiyobowe hifashishijwe telekomande. Kubera ko mu by'ukuri nta kwigenga, nta bwigenge gifite. Kubera ko ubwigenge gifite bumeze nk'ikinamico ryo mu nzu ya Mickey Mouse. Yego, ubwigenge, kwigenga ni nk'uko mu nzu ya Mickey Mouse. Igihugu cyacu ubwigenge gifite ni nk'ubwo mu nzu ya Mickey Mouse. Ushobora kwibaza ati: "Mickey Mouse?" Mickey Mouse, uramutse ureba amafilime cyangwa ukurikira ibyo hanze, hari amafilime yakiniwe abana cyangwa ibyo bita ibitente byakozwe n'iyo nzu cyangwa byakozwe n'umugabo w'umunyamerika washinze urwo ruganda, bityo ashyiraho n'ahantu hahurirwa n'abantu, cyane cyane umuryango uri kumwe n'abana bayo, kugira ngo bagire ibihe by'ibyishimo, ahantu haba hari ibikinisho byinshi ndetse n'imikino myinshi. Iyi ndirimbo rero, Lucky Dube we avuga ko ubwigenge igihugu cye gifite bumeze nk'ubwigenge bw'aho hantu. Wakoze kubana nanjye, ntiwibagirwe kandi like na subscribe. Urakoze, ugire ibihe byiza.